Nshuti bavandimwe, nk'uko bisanzwe uyu munsi turi kuwa gatanu, twabazaniye umutumirwa mwiza cyane. Abenshi nubwo tutaramuvuga kera mwamumenye. Twiyemeje kuza tubaheza ibintu byiza, twiyemeje kuza tubaheza ubuhamya bwiza, kubahuza n'abantu beza bashobora kugira icyo babamarira. Turi kumwe n'umupasiteri kandi mukunda cyane, muri benshi ndabizi ko muraza gufashwa mu kiganiro. Reka dutangire twibwirana, njyewe nimvuye kure drone nk'ibisanzwe, official ni izina ry'akazi murabizi. Hanyuma reka twakire umutumirwa wacu. Pastor, muraho? Turi aho. Umeze neza? Tumeze neza. Turakwishimiye cyane mu kiganiro. Ok, nanjye ndabyishimiye. Ni ukuri sinabona uko mbivuga, turakwishimiye. Nibwo bwa mbere tugutumiye hano kuri channel yacu. Turakwishimiye cyane, Imana iguhe umugisha. Ok, natwe turishimye. Mwabyutse neza? Turabyutse. Umeze neza? Turi amahoro. Iki rimeze gute, ribagereje hehe? Oya, iki ni ryinshi. Hari iki Imfungu ryinshi? ni myinshi cyane. Oya, ni ukwihangana nyine, rizashira najye mu gihe gitoya. Hanyuma ku bantu batakuzi, turaza kugusaba kugira ngo utwibwire. Hari abantu benshi bakakubona hariya mu rusengero, bakakubona ubwiriza, bakakubona usirimba, bakakubona uririmba, ariko batazi ngo ninde. Ariko turasaba ngo wibwire abadukurikiye, abakunzi bacu, kugira ngo bakumenye byimbitse. Yego. Ok, njyewe nitwa Nyabushoshi Gasita, ndi umupasiteri Yego. mu itorero bita Sherita. Aho niho nkorera. Urakoze cyane. Uri umupasiteri mu itorero rya Sherita, riyobowe n'umushumba. Riyobowe n'umushumba, ni njyewe aho nkorera, ni njyewe Ese Bishop wanyu hajya ni Ruhumuza? Bishop wacu ni Ni Ruhumuza. Ruhumuza wenyine yagiye hanze. Abantu benshi barabizi, Ruhumuza baramuzi, ni umukozi w'Imana mwiza cyane. Hanyuma Pastor, umaze iminsi ingana gute hano na Kivale? Hano ko ndahamara imyaka itandatu. Imyaka itandatu? Uzi ko imyaka yawe myinshi? Imyaka yawe myinshi pe. Umaze kumenyera. Ok, maze kuhamenyera. Imyaka itandatu ahantu bamaze kuhamenya. Umaze kuhamenya bihagije. Hanyuma kuba wenda ku bantu bakuzi kera, wari utuye he wenda, kugira ngo twibwirane neza? Ok, njyewe nari ntuye ku Muramvya. Yego. Ku Muramvya ahitwa mu Kanogo. Mu Kanogo? Ubwo se ni ku Ndondo cyangwa ni? Ok, ni ku Ndondo. Ni ku Ndondo ahitwa ku Muramvya, mu Kanogo ni ku Ndondo. Baza bakunda kuvuga ngo ni Ndondo z'i Buvira, urumva hegeranye na ruriya rubariro rumanukira muri Buvira. Rumanukira muri Buvira. Ariko hitwa mu Kanogo. Abanyamurambya turabasuhuje cyane. Wasengeraga he Pastor muri iriya mu ku Ndondo nyine, mu Muramvya? Ok, ku Ndondo nasengeraga muri Kadesi, muri Muramvya, ariko paruwase yacu yari Kiziba. Paruwase yari Kiziba? Yari Kiziba, ariko iwacu yari su paruwase, Yego. Naho niho twasengeraga. Niho mwakoreye umurimo w'Imana. Wakoreye umurimo w'Imana iminsi ingana nka gute? Ok, Imyaka? nahakoreye umurimo w'Imana imyaka 20 gutya, ndetse n'imisa iza kurengaho, ariko iminsi nari mpageze ni imyaka 20. Imyaka 20. Hanyuma reka twinjire wenda mu kiganiro dutangire. Wenda dutangirire ku wakijijwe ryari Pastor? Umaze iminsi ndabizi wenda ukijijwe. Dutangire ku buzima bwo gukizwa. Wakijijwe ryari, hari nka gihe ke cyo gahora ungana nka gute? Ok, nakijijwe 94. Yego. 94 rwose nibwo nakijijwe. Ko numva ari kera. Kera. Icyo gihe wari ungana gute? Icyo gihe nari umwana nyine, ntabwo nari mukuru cyane, urumva 94 ndashobora kuba nari mfite imyaka nka 20 gutya, wenda nka 20. Wari umusore. Nari maze kuba umugabo. Ko ruguru bazashaka vuba, icyo gari utarashaka? Nari ntarashaka, nta n'amakuru nta. Wagejeje imyaka 20 utarashaka? Nta n'amakuru bitaraza. Ni byiza cyane Pastor. Hanyuma wakijijwe byagenze gute? Si ibi ngibi byo kurira mu idini, nawe wakuriye mu idini gusa? Oya. Ufite ubuhamya? Mfite ubuhamya. Wakijijwe habaye iki?
mwari mu mukutano se cyangwa warafashwe gusa noneho nje uburyo nakishijwe icyo gihe muri iyo myaka nabaga ndaho mu rugo ariko kandi bataram abandi hari abandi bari baturuta abakuru bacu bari baturi imbere batarama bagasenga kubera ko nabonaga batarama bagasenga ariko hagati aho mu mutima wanje nza kubona bakora ibintu byiza none mbona ibyo bakora mbona ari byiza ndabikurikirana mbona barakora ibintu byiza kuko basenga Imana none hageze igihe nja gutarama nja gutarama kuko bataramaga nyine ndagenda nja gutarama maze kugera mu gitaramo bataramye ijoro ryari rigiye nk'igihe cy'amasaha kenda hari saa kenda nzanibuka icyo gihe hari igitaramo cyiza cyane cyarimo imbaraga urabona cyari kirimo imbaraga z'Imana kuko hari ukundi imbaraga z'Imana zagaragaraga zigeze mu gitaramo koko n'umuntu wese ushobora kuba wenda atazi kuvuga kw'Imana cyangwa ushobora kuba atabizi abyumvisha amatwi yumva babivuga ariko icyo gihe ntaramye baza gufatwa haza kubamwo abafatwa baravugishwa n'Imana mzitegereje kuko ntari imbizi ariko mbona baravugishwa n'Imana mbona barahanura bahita bahanura bashya mu mwuka batangira kuvuga iby'Imana yavuze ndetse hari harimo n'amandiko nibwo nayabonaga mbona bafite amandiko bayashyiraho ngaho batangira kuyasobanura barasobanura bakavuga ngo Imana ivuze gutya Imana ivuze gutya muri ya mandiko hagati yaho numvi mbonye ibyo bakora nza gufatwa n'ikintu cy'amarira kuko je nari nagiye ngiye gutarama sa n'umuntu ugiye kureba ibyo bakora nza gufatwa n'ikintu cy'amarira noneho ndarira cyane ndarira kugeza igihe narushe ndarira nsa n'ugiye nko guteza nka nyine babona harasa n'ahagiye kuba nk'urusaku kuko nari numvishije hagati muri njyewe habaye ikintu numva habaye ikintu gitunguranye uwo mwanya bakora iyo gahunda ndaho ndarira cyane nza kumva ndahora ariko nabwo ndetse nza guhora bahaye baransengera nsa n'umuntu nanje ndarira numva ko ndarira ariko nkarira nanje mpaye mfatwa n'imbaraga nuko barasenga turasoza turangije gusoza turatandukana abatahaga barataha ntacyo navugiye aho ngaho ndagenda ngeze mu rugo ntashe noneho nza kubitekerezaho ntekereza ikintu cyambayeho ntabati se iki kintu cyambayeho nari nagiye gutarama iki kintu cyambayeho mbitekerezaho bintwara umwanya muremure mpaye mbitekerezaho maze kubitekerezaho numva ko mbyifuza ariko muri kwa kubyifuza ntekereza ukuntu nagira kugira ngo nanje mbe nagera muri naba nk'abo ngabo mbona nta bundi bushobozi nabikoramo mpitamo nanje mpita ninjira ntangira gusenga Imana ndasenga ariko uko nasenze ntabwo nasenze n'ubundi nkomeza kujana nabo nahise mfata umugambi wo gusenga njenyine uko nasengaga njenyine nabwiraga Imana ngo Mana nanje ndashaka kuko nanje nkubona nanje uniyereke uniyereke koko abandi nabonye ibyo wakoreye abandi nanje nshaka kuko uniyereka ndakomeza ndasenga nasenze igihe kitari kigufi kugeza igihe abacu numvaga abo bacu numvaga baza basengera mu mazi urabona iriya hari ukuntu abantu bagendaga bagira ukuntu abantu bangana iyo habaga hari abantu bakuru bakuruta kugira ngo bakwemerere kuko mujana mu burungano ntabwo byashobokaga byari bigoye bakundaga kukwigizayo nk'abakuru banyu ugasanga barakwigizayo bavuga ngo wewe titujana wewe uri umwana hagati yacu kintu
nubundi na kuko icambayeho ubwo ngubwo nije cabayeho kiba kinkora ku mutima yego nubundi ubwo nashakaga kugira ngo nojana n'abari ko nkabona bata batemera kuko tujana cyane kuko nubundi nagendaga nsa n'ufite ubwo bwabo kubera kuko iyo abantu barutana bagendaga bagira ibintu ushurunga yego ariko nahise nanje nsa n'ubitaje ariko nsenga ku ruhande nsenga ukwanje nanje ndasenga kugeza ubwo bavugaga ngo baza basengera nkabakurikiza amaso nkaneye kuko basenga yego baragendaga bakaja gusengera mu ruzi aho twari twegeranye n'uruzi gwerera yego ubwo habaga gwerera ubwo icyo gihaho nafatiwe kwa aho nafatiwe niko babivuga twabaga hantu mu mikarati nyuma nibwo naje gakuva mu mikarati nzazamuramba yego ariko none nkabakurikiza amaso nkareba uko bagenda yego ibo baragendaga bakaja gusengera mu mazi bagafukama mu ruzi yego okay naje ubwo sinajanaga nabo ariko naje nkagenda nkaja gusenga ukwanje naje nkagenda gusengera mu ruzi yego mbo isengesho nasengaga icyo gihe nasengaga mbwira imana ngo mana uzaniyereke kandi uzampa imbaraga yego nico nasabaga imana yego uzaniyereke nanje nkubone kimwe nuko wavugishije abacu ryajoro nabonye ukorera abacu ariko kandi uzampa imbaraga yego nico kintu niko nakomeje gusenga imana okay ndasenga icyo gihe imbaraga z'Imana numva ntangiye guhinduka yego numva ntangiye guhinduka ukuye ko zagize igihe kirekire nasenze igihe kirekire utarabona Imana ndasenga muruzi kugeza igihe barusha abantu batangira kumbwira ati ukupfukama mu mazi uzupfukama mu mazi uzaza kugira ikibazo cya rheumatisme kubera gupfukama mu mazi kubera ko hari hakonje cyane ese iyo nyota wari ufite waza mvuyitewe nuko nazambaraga wabonye zaragukurura okay nabonye izo mbaraga hey. Maze kubona izo mbaraga yego ubundi nabonaga abo iyo timu yabo bacu abo nabonye yego bagiraga urukundo baregeranaga cyane yego hari igihe wageza gusanga no mu muhana ugasanga badatandukana yego baje gutarama ugasanga bagahamagara na bose bakagira gutya bakagenda bakaja gutarama okay none icyo kintu nareba urukundo kuntu bari bameze kigukora bakundanye n'ukuntu nagiye kureba mbona ko ibyo bakora bafite impamvu zibibatera nanje nicyo kintu cankuruye cyane kumva nanje numva ushaka nanje imbaraga z'Imana niyo nyota kuko warumbajije niyo nyota niyo yanze ibyo ngibyo yego urasenga rero igihe kirekire ndasenga igihe kirekire rwose ndasenga mfukama muri rwerera ndasenga tukaja mu matayu hari ahantu twabaye mu butayu twasengaga ahantu ngo ni muri FM ubwo butayu niko babwitaga bwari ubutayu bwabaga hejuru yo mu mikenke hejuru haja kuwa kageti ni ukuvuga ngo aho hantu sinza nibagirwa inzara yaturiri aho hantu aho hantu haturiri inzara idasanzwe yego turasenga kweli ubwo twari tutaravugishwa n'Imana turakomeza turasenga hageze aho nabwo igihe cyari kihanyuze yego dutangira kumvishwa yego ukumva ijwi ukumva hagati mu mutima wawe ijwi ry'Imana ukumva ijwi ry'Imana rirongorera okay turakomeza ariko kandi n'igihe twajyumvaga ntabwo wihutiraga kuvuga icyo wumvishije kuko ubwo hari abakurambere bari bahari kandi bakagombye kuba aribo bavuga kuko aribo bantu bari baravugishijwe mbere ubwo twarabatinyaga bo ukuntu twaje kuza guhuza n'abo bacu yego bamaze kungenzura uko bakoraga bamaze kugenzura babona naje naramashije kandi nabo babona hari ibyo Imana inkoresha yego batangira kunkenera yego
batangira kunkenera kuko nabashaga igitaramo cyane iyo nataramishaga noneho bakumva ko batagomba kunsiga kuko haraho kwageraga bataramye naje nkashika ariko ntajana nabo kugeza igihe bumvishe kuko naje batangira kunshaka bagakenera noneho kuko tuzoza tujana babona nawe utangiye kugira amavuta noneho babona naje natangiye kugira amavuta okay nicyo nicyo cyabankundishije baza kwemera kuko noneho naje dutangira gukorana dutangira gukorana nabo yego urakoze cyane hanyuma wenda tukiri muri ako ngako utarakizwa hari byaha wakoze nyine nk'ibintu bikomeye cyane nyine by'amanyanga menshi utarakizwa ukiri umusore nyine icyo gihe mbere yo kukizwa okay nta byaha njewe nakoze nje nta byaha nakoze gusa nk'ikintu nzanibuka kuko hari abantu twajanaga icyo gihe bamwe batari icyo gihe nje nari ntarinjira muri iyo timu yo gusenga yego bara bakura mbere nyine bari baturuta mbo ariko bamwe banywaga itabi baforoda mbo muri kwa guforoda itabi akabwo tuhageze kuko bamwe baraturutaga noneho bakantuma umuriro w'itabi yego noneho iyo bantumaga umuriro w'itabi kawuzana noneho nawuzana noneho bageraho kumbwira ati noneho ibi ngibi byo kuzana umuriro bizaza bikuvuna none ugende we tuzoza tuguheza itabi rizinze ugende nawe ukongeze none baza kumbwira ngo gukongeza naje nzoza nkururaho okay naragendaga nkaja gukongeza nkuko bantumye naje namara gushika ngakongeza ngakururaho okay iyo nakururagaho nuko ni ku mutima watangiraga kugenda ugenda ubyakira ukenera itabi ariko ibyo ngibyo icyo urumva ibyo bintu ntabwo nicyo kintu ariko nabyo ntabwo nabimaze mwiki kiba bimaze mwiki ntabwo nanywe akanyanga oya ntabwo nanywe akanyanga kiba nanywe akanyanga sinanywe akanyanga yego oya ntabwo nanywe akanyanga hanyuma pastor nukuvuga ngo winjiye mu murimo w'ikiyumbi icyo gihe nyine wahise utangira umurimo w'ikiyumbi nyine icyo gihe nicyo gihe wahise utangira umurimo w'ikiyumbi okay nahise ntangira umurimo w'ikiyumbi kuva icyo gihe yego kuva icyo gihe ndakomeza ndakomeza umurimo w'ikiyumbe yego ubwo nari nkiri umusore ndakomeza umurimo w'ikiyumbe nza gushaka yego ndi umuyumbe ndi umusenzi yego njewe nta nubwo nasubiye inyuma nkuko abandi bavuga ngo baza bemera ngo barangiza bagasubira inyuma njye ntabwo nigeze numva ntabwo nigeze nsubira inyuma ndakomeza kugeza nubatse urugo nubatse urugo urugo rwanje tubana n'urugo kugeza ubwo nabyaye ndakomeza ndashingira ntangira gushingira abana banje ubu maze gushingira abana bangahe ubu nyine maze gushingira abana babiri umukobwa n'umuhungu umukobwa n'umuhungu uzi ko ushaje pasta ndakuze kabisa ubigizemo iminsi hanyuma ikiyumbe wigeze uyobora ikiyumbe ruguru wenda kuvuga ngo ube umuyobozi wacu cyangwa gusa nyine wewe wakomeje gusa kugusenga gusa okay nigeze nyobora ikiyumbe nayoboye ikiyumbe cyane urakiyobora neza ugihe umurongo neza nayoboye ikiyumbe cyane nayoboye ikiyumbe neza yego kubera ko nabyumvaga birimo impano y'Imana yego ukamenya kuba managinga uweretswe wagize gute bose ukamenya kuba managinga ibintu byose namenyaga kubishyira ku murongo ese ni ngombwa wenda pastor umuntu yeretswe yarazaga akakubwira ko yeretswe kugira ngo umenye uko mubitanga ya message cyangwa yahitaga bivuga aho ngaho okay uko byagendaga ni ukuvuga ngo muri timu yego mugomba kumenya aberetswe muba muri timu uyoboye ugomba kumenya aberetswe barimo okay wewe kiongozi iryo timu uyoboye ntabwo ihanguriwe nimba yeretswe ntabwo ihanguriwe kuvuga ibyo yabonye yego mbo kubivuga igomba kubanza igaca kuri perezida yego mbo iciye kuri perezida yego bahita bakubwira ibyo Imana yaganiriye nabo kubera ko hari igihe baba basengera wendaho nawe utaburi ari wowe kiongozi yego mbo bakagutekerereza ibyo Imana yababwiye okay iyo babivuga babikubwiye nibwo wamenyaga kumenya amakuru uri butange
akenewe guhabwa abantu hakaba nandi utashakaga ko atari ngombwa ko nabandi bayumva Pastor wigeze uvugana n'Imana okay nigeze mvugana n'Imana ese ni utarose nyine uri gusenga Imana ikaguha amaherekezo nigeze mvugana n'Imana cyane ndabizi ko n'ubu muza muvugana hanyuma turavugana n'Imana kibintu wenda mwagiye mubwira nk'abantu Imana yavuze sinzi wenda ushobora kwibuka nk'abimwe Imana ikavuga ikabaha message wenda mukayibwira n'abantu izo message muba muzifite nkaruguru mwigeze gutanga nk'izihe message wenda Imana yabwiye ubwoko bw'Imana Okay, message Imana yavugaga message ziba zitandukanye. Yego. Okay, hari message Imana yagiye duheza message zijanye ni wacu. Yego. Izo message twagiye tuzitanga. Yego. Eh, nka message zijanye n'igihugu. Yego. Urabona ibibazo byagiye kubiri wacu. Hariko Imana hari ibintu Imana yatubwiraga. Yego. Imana ikatubwira abantu bitunganye, abantu biyeze. Abantu bihana yego kuko ari by'Imana ishaka yego kuko Imana yatubwiraga ko abantu batihanye ngo abantu bitunganye hari buzoze kuzaba ibibazo yego ibyo zose byagiye kuba Imana yabitubwiye kenshi yego kandi Imana yabitubwiye kandi twagiye tubivuga yego urumva ibyo bintu Imana yarabitubwiye tubigeza abantu ni ukuvuga ngo kuba abantu barahunze igihugu cyarasenyutse Imana yari yarabivuze Imana yari yarabivuze yari yarabivuze hanyuma hari icyo yavuzeho wenda kugutaha wenda twicare abantu bicare bazi amasezerano okay Imana yarabivuze yarabivuze ngaya duhezeho gatoya tubwira ngo abantu ubuhunzi buraturambiye abantu bicarana ibyibuze abatarabyumvaho babyumveho byibuze ko tuzataha okay tuzataha kubera ko Imana Imana yarabivuze yego kubera ko Imana yarabivugaga iri Imana ivuga ko tuzagi abantu bagomba kwitunganya kuko Imana hari ibyo yabonaga urumva kuko yarabivugaga ngo abantu bitunganye abantu biyeze kuko hari ibibazo ibibazo nanone biraba ibibazo bibaye nanone Imana yaravugaga ati abantu bazagenda abantu bazagenda bazatabanyika ubuhunzi buraje abantu bazatabanyika abantu bazahunga ariko Imana ikongera ikavuga ati naho bizagenda gutyo ariko nanone igihugu kizongera kandi gitugwa abantu bazagaruka yego ahantu abantu bagiye bagenda abantu bazagaruka bongere basubire mu gihugu nzongera mbahe igihugu igihugu mu gituwemo yego n'ubu ngubu niyo abantu bashobora kuba iyo bari wenda bakutse umutima ariko ijwi ry'Imana Imana ntizibeshe ni ukuvuga ngo ubu turarangariye ko tuzongera tugataha igihugu kuko Imana yarabivuze yego asandi cyane abantu badukurikiye bari mu mahanga n'ahandi hose n'abarambiwe n'ubuhunzi Imana hari icyo yavuze Imana yarabivuze hari isezerano ry'Imana yego hari isezerano ry'Imana duhagazeho habintu birabivuga dukomeze duhudumiye igihugu no gukomeza gusenga no gusengera igihugu abantu no kuguma kuyoboka Imana abantu no kuguma kuyoboka Imana rwose iby'Imana yavuze izabisohoza kubera ko ari inyamaboko yego murakoze cyane abadukurikiye Imana ikomeze ibaho umugisha hanyuma ari akantu nanibagiwe ari abantu twagiye dukorana ibiganiro abantu bagashaka inamba zabo n'igihe twazanditse muri comment benshi ntago bazakunda kuza gusoma mu makomantere ngo bazishake icyo mbasaba abantu bakurikiye ikiganiro ni ugukora subscribe nimba warayikoze ni rimwe ntago bazayikora kabiri comment urayandika ni byiza like yawe ni nziza no gusharinga ikiganiro ni byiza hanyuma Pastor ndasaba ngo uduheze inamba yawe kubifuza kuza kuganira nawe kuko ari abataza barangiza n'ikiganiro uduhe inamba yawe kubifuza kuganira nawe kuri WhatsApp nabifuza wenda kugira ikindi kintu bakora uduheze inamba yawe tukiri hagati mu kiganiro inamba yawe ni 0 7 4 4 4 2 4 1 2 6 6 8 8 8 8
umunani. Ya, murakoze cyane. Abifuza kuza kuganira nawe inamba tuyitanze mbere y'igihe tiyaze kuba ubwitwazo abantu baguma kuvuga ngo babuze inamba yawe. Hanyuma reka dukomeze ikiganiro, dukomeze tuganire. Hanyuma pastor, ikiyumbe cya ruguru wabayemo umaze kuba no mu kiyumbe cyahangaha. Umaze kwitegereza ibintu byinshi bitandukanye. Ikiyumbe cya ruguru tubwira ubwiza bwacu. Ikiyumbe cya ruguru wabayemo. Okay, ikiyumbe cya ruguru. Ubwiza bw'ikiyumbe cya ruguru nabonaga. Ikiyumbe cya ruguru barasengaga. Yego. Ikiyumbe cya ruguru barasengaga cyane. Bagiraga umwanya wo gusenga umwanya munini bagasenga Imana. Ikintu cyabaga kigenderewe mu kiyumbe cya ruguru kwari ugusenga. Kwari ugusenga bagasenga, hanyuma muri kwa gusenga bakagira imbaraga z'Imana. Yego. Imbaraga z'Imana zivuye ku gusenga. Mbo barabwiyiriza. Aho bagafata umwanya bagakora amafungo. Ruguru bagafunga. Barangiza bagasenga Imana. Icyo cyari cyiza cy'ikiyumbe cya ruguru. Yego. Okay, ikiyumbe cya ruguru cyarubahaga cyane. Yego. Uko utwe icyo gihe uko twabonaga uko twari tuyoboye ikiyumbe nuko natwe twari tuyoboye. Cyari ikiyumbe cyubahaga cyane. Yego. Kubera ko bari abantu bakunze kumva Imana muri bo mu mitima. Bagasenga Imana bakitwararika batinye Imana. None ugasanga ni ahantu hari umutekano mwinshi cyane kubera ukuntu basengaga. Nicyo cyiza cya ruguru. Nizo mbaraga twabonaga z'ikiyumbe cya ruguru kandi cyatumaga kiba cyiza. Ni ugusenga. Ni ugusenga. Ariko nino barasenga, urumva akarusho k'ikiyumbe cya ruguru cyane cyane bagiraga, waravuze ngo bagiraga discipline. Barubahaga. Barubahaga cyane. Birenze. Barubahaga birenze kwemera. Yego. ikiyumbe cya hano ni cya ruguru ubibona gute? Kino mu mushasha. Okay, ikiyumbe kino mu mushasha n'ikiyumbe cya ruguru biratandukanye. Yego. Gute. Okay, uko bitandukanye ikiyumbe kino kigira kajagari. Kuko njewe nza nkibona. Nza mbona kigira akajagari. Okay, akajagari mvuga. Yego. Urabona ari abantu rimwe na rimwe gusenga. Njewe nkuko mbibona. Nza mbona amasengesho ari make. Nza mbona amasengesho yabo ari make. Nkabona ni ukuvuga ngo ruguru kiyumbe cya ruguru cyaratinyaga. Iriya ruguru twaratinyaga. Kuko twagiraga ingazi z'ubuyobozi zituri hejuru zari zituyoboye. Mbo tugatinya tukongera tukagira no gusenga. Ariko ikiyumbe kino hano usanga abantu bose ari abayumbe bene babandi bakomeye. Ntabwo usanga buri muntu wese ari umuyumbe ukomeye. Tushobora kumenya ngo nyanaka arubashwe arubaho kubera ko ni umuyobozi kandi n'inararibonye. Hariho n'ukuntu umuntu mwabaga niyo umuntu atabaga ari umuyobozi ariko mukamutinyira ubunararibonye kuba ari umuntu wasenze imbere yanyu. Uwo wese ni umuntu ufite inama kandi ufite n'ibyo abarusha abaheza atanga. Ariko ino ngezino nasanze abantu bose ari abantu bakomeye. Ntabwo bokwemera ko ushobora kubagira inama ngo babwira ngo dukore gutya. Nza kubona ikiyumbe kino mbona gitandukanye n'ikiyumbe cya ruguru. Cya ruguru. Hanyuma impamvu ibitera ubona ari iki? Ni ukubera aya mahanga twajemo abantu wenda badashobora kuba babona akanya ko kuba boganira ngo bahane inama wenda kuko wenda ba ruguru babikoraga. Ubona impamvu ibitera ari iki? Mbo impamvu mbona nano mahanga ntabwo aba yoroshe. Amahanga nayo ntabwo yoroshe kubera ko ibyo nabyo birashobora kuba birimo. Yego. Ariko cyane aho mbibonera. Mbibonera nkuko mbibona. Nza mbona ari ugusenga bukeye. Ni amasengesho make. Uko niko nza mbibona. Urabona iyo umuntu wabonye umwanya wo gusenga ugasenga
nukufuga ngo mugusenguru umusenzi muri ya masengesho na ari mwimbaraga zikomeye cyane zo kuguheza imyitwararike nayo ubwayo akanakuyobora yego ariko kandi birabamwe amahanga bikongera bikabamwo no kudasenga yego nje uko niko gusenga kukaba gukeye njewe nikako niko nzambibona yego hanyuma pastor urumuvuga butumwa kandi urumuyumbe wenda umaze iminsi nka nawe ukora ivuga butumwa wenda turetse ikiyumbe gusa urumva wabatangira umuyumbe ugeraho ngaho utangira no gukora n'ivuga butumwa nyine ivuga butumwa waritangiye kuvuga ibaruguru cyangwa waritangiriye okay ivuga butumwa naritangiye nkiri ruguru yego noneho njewe na kuva ntangira gusenga nk'ibyo nakubwiye njewe ntabwo nari nimbitse ntabwo nari narashoye imbaraga ko kuzivuga butumwa yego njewe nari narashoye imbaraga kugusenga njewe nshaka kugira ngo mbone imana kandi imana inubake imana impa imbaraga kubera kuko nibyivuga butumwa ntabwo nigeze mbishoramo imbaraga kubera ko abavuga butumwa usanga ari abantu bagiye biga bakabyigira cyane ugasanga wenda hari barashobora kuba baranabyigiye ariko nje kwivuga butumwa naritangiye nashoye imbaraga mu gusenga maze gushora imbaraga mu gusenga aho ngaho numva imana impeza imbaraga nkuko nabibonye none nza kwisanga nabaye umuvuga butumwa imana ingesheje muri uwo mwanya nuko kuko amavuga butumwa nkora ntabwo nsaba ivuga butumwa yego ntabwo nza mvuga ngo mvuge ngo wandikira abantu ngo nandikira abantu je ntabwo nandikira abantu abantu barampamagara yego turagutumiye kumuvuga butumwa yego okay hagati yahu y'abantu bantumiye ngira umwanya wo kubyibazaho none nkavuga tese ko abantu bantumiye kandi nziko ibi bintu byivuga butumwa bitoroshe bikomeye cyane yego noneho kaza kumva umusukumo n'ubundi w'Imana yego Imana n'ubundi ngatazira nshaka kutabyemera ariko n'ubundi nkumva Imana ibimpatiye kuja kubikora yego okay iyo numva musukumo ibaye mu mutima none natekereza n'impamvu bantumiye nkumva nkavuga ati ivuga butumwa rwose kagenda nkitaba kuko nubundi nzambona ntagiye kabona nubundi nzaba ntengushe yego kandi ngatenguha sinje wanditse sinje wabisabye none hi abantu bantumiye pita numva ko bantumiye nubundi nintagenda nubundi nabo nzobansa nubundi nzoba mbatengushe yego nuko nguko niko na ivuga butumwa ryaje nkiri ruguru navaga ruguru bakantumiza Burundi yego kaja mwivuga butumwa yego nazawuvira nkaza mwivuga butumwa ngituye ruguru wageze na za Minembwe ho niho hari nko mu rugo warahageze cyane narahazungurutse rwose imbogamizi wagize mwivuga butumwa zakugoye cyane cyane ukumva zirakugoye n'inkizihe wenda wagiye mu mavuga butumwa cyane zikakuremerera cyane okay imbogamizi zivuga butumwa ivuga butumwa ntabwo riba ryoroshe mwivuga butumwa hari ahantu ugera ugasanga harakomeye ugasanga ni ahantu hakomeye bikurikiranye n'ikirere cyaho ikirere kigakakara ugasanga ikirere kirakomeye mbo habe n'abantu hari ukuntu ugera ahantu ugasanga abantu bagiye bagira imiterere myinshi okay ubwo ngubwo aho ngaho ubisaba Imana kugira ngo Imana nanone ibigufashemo yego kubera kuko ivuga butumwa naho niho rigenda rihaye rigorera cyane no guhura n'ibitero by'intambara hari igera mu mavuga butumwa ukayarwariramo hari ugera mu mavuga butumwa ukisanga ugeze mu bantu bafite ibibazo barwaye bikaba ngombwa n'ubundi kukubanza ukinjira muri uwo mwanya yego izo nizo mbogamizi zigenda ziba mu ivuga butumwa hari abantu benshi bavuga butumwa bagenda bavuga ko hari igihe baje mu ivuga butumwa bashika ugasanga bavuze ubutumwa ariko wenda ntibabaherekeze ku rugero ngo abone agatike ko gutaha nyine atahe nawe asubire mu rugo iyo mbogamizi nawe uzuyitekereze iyo mbogamizi cyangwa se yakugezeho nawe iyo mbogamizi okay iyo ngiyo ntabwo ari imbogamizi
iyo ntabwo ari imbogamizi kubera ko iyo ugiye mu ivugabutumwa ivugabutumwa ntabwo ugiye gucuruza yego ivugabutumwa uragenda ufite musukumo w'Imana iyo wageze iriya ugashika mu ivugabutumwa ugakora Imana no kuvuga ngo Imana inyura mu bantu yego abantu iyo bafashijwe bakagira ico bakumarira ariko ntabwo ari imbogamizi kuko ntuba wagiye gucuruza ntabwo wagiye gucuruza wagiye gutanga umugati wa Yesu wagiye mu ivugabutumwa yego harimo umusukumo y'Imana yego n'Imana Imana iba yemeye kuko uja mu ivugabutumwa yego mu ivugabutumwa bagiye gukiza imitima y'abantu ariko ntubagiye gushaka ntubagiye kuzana ifaranga we ntaguragenda ngo utinde nko mu ivugabutumwa utinde umari igihe kirekire cyane utinde ya ivugabutumwa ryanje kuva na ruguru nari haye igihe uko nje nzangendera muri programme yego ivugabutumwa ndikore nkoresha amayinga abiri iyo abaye menshi abaye akazi kenshi na amayinga atatu yego ariko ivugabutumwa ryanje ntabwo I Nairobi ni nkaho kure nzangendayo cyane yego nkunda gukoresha amayinga abiri I Nairobi nzangoresha habe niyo bona afishe kubiterane bingana gute okay ntabwo gahunda abari gahunda nihaye nakazi kaba kankeneye no kuvuga mpita mpagarika aho ngaho urakoze cyane fast akuraganira neza imana igumugisha hanyuma nabaye bavuga butumwa mu bavuga butumwa bose bazabwiriza nyine bene wacu sinzi wenda nimba bo bana bandi batari bene wacu abavuga butumwa ukunda tuvuga abavuga butumwa ukunda muri rusange abavuga butumwa eh bazagufasha nawe kuko uri umuvuga butumwa nawe ugomba kugira nabandi nawe bazagufasha abavuga butumwa bazagufasha ninkabaye abavuga butumwa bavuga butumwa ni benshi abavuga butumwa ni benshi bagufasha kubera kundi ushobora kubavuga ngo ubaheture ariko dufite abavuga butumwa bakomeye cyane kaba apotre Gitwaza yego para nabavuga butumwa baza badufasha yego nza numva mu mutima wanje uramukunda nza numva nkunda Gitwaza yego hara mwari mwabonanira se gusa cyangwa ni kumubona bya ntaho turabonanira ariko nza nkurikirana inyigisho ziwe yego uramukunda ndamukunda rwose numugabo w'Imana numugabo w'Imana nande wundi pastor uvuga nkabangaye twumve ni benshi nyine ariko abo uvuga nkabangaye nabaruhimbye naruhimbya aroni ruhimbya yego aroni ruhimbya nawe azamfasha uramukunda ndamukunda rwose yego azamfasha nawe hanyuma mu minsi ishize waragwaye waragwaye kandi cyane warupfuye ndetse abantu bavuga ko ushora kuba warariye isumo nibyo cyangwa se byo pastor okay no jewe nararwaye nkuko abantu bashaka kuba barabyumvishije koko nararwaye nje bungera ku ntambwe ya nyuma yo gupfa yego kubera ko umuntu w'umugabo iyo ugeze ahantu uba utijana hanze bakurengeza yego urumva uba naringeze kure ariko ibyo abantu bavuga nta njewe ntabwo nabivuze njewe aho nagiye ku bitaro kubera ko nabanjije kuja ku bitaro nagiye ku bitaro ahantu hatatu noneho banyuza ku bipimo ntanga amafaranga bakanyuza ku bipimo yego noneho aho ngeze bakambwira ngo ntangwara bariko babona yego ariko nanone nkagukomeza kumva ndibwa cyane kugeza igihe narushengera kure yego hagati yaho ndagenda nja ku bantu bazabareba abantu ngo bariye ibintu bibi nabona abaganga okay ndagenda maze gushika ibo barambwira ngo ibo babonye mfite ibintu nariye okay hagati aho ngaho bahita bampeza imiti yabo yo kubindukisha nuko nguko urabiruka nararutse cyane wararutse nararutse cyane nararutse cyane ngera kumwisho kabisa umvugeze kure ngera kure rwose yego ariko imana yaragukijije imana irankiza ubu ndi muzima imana yarankishije none uko wamenye aho byavuye
sinamenye aho byavu ya urahazi pastor oh, ntabwo simpa warahudumye urahazi ariko umuntu waje kukwica wahategereza iki abantu buriyo ntabwo abantu umuntu ntaza kundwa n'abantu bose nuvuga ngo hari abantu bamwe badashobora kuba wenda hari bumva batagushaka urumva n'icyo kintu ntabwo kibari ikintu kibacorosha ariko pastor ntago wabimenye umuntu abikoze ntabwo nigeze mbimenye oya nega kutubesha bose kabisa ntabwo nabimenye ntago wabimenye aya nubwo barabimenye ntago ari ngombwa wenda ngo uyivuge ariko kandi umuntu wabikoze n'ukuri yaradukozeho pe twari tukigukeneye abantu bose baracyagukeneye pe Imana izamubabarire nawe kabisa rwose kabisa uko wamusengera ugabanga Imana imugire neza rwose namusengera cyane uzusengera abanzi bahajya bibirize ngo musabire abanzi banyu cyane namusengera amubi Imana yadutumyemo cyane nabo yego nibo mufite makazi abo nibo bantu nibo dushaka nibo dufite mu akazi abo nibo Imana yadutumyemo yego kugira ngo babone Imana yego ndumva bigoye kabisa ntago biba byoroshye gusengera umwanzi nyine bisaba imbaraga so gusenga yego hanyuma pastor uri mu nyubako nabonye uri mu nyubako urusengero rugeze he bunyine aho rugeze urusengero rwawe okay ndi mu nyubako urusengero bunyine amaze kurusakara bunyine urusengero amaze gusakara yego ariko kubera kuko nakoze igihe cy'imvura tinya imvura kuko yagwa ikagwa hejuru y'amadafari nyine ni amadafari dukoresha badatwitse yego nahise mfata amafaranga ndasakara y'abandi kuko kugira ngo nsakare gusa ubu ngubu ndasakaye urumva ibintu byinshi nyine nuko nyine niko bimeze biracyabuze urusengero ntirurajamo isima cyangwa amakaro ufite gahunda yo kuzashyiramo amakaro cyangwa isima ufite gahunda yo kuzashyiramo amakaro hari umuriro se mwari mwashyiramo muri uru rusengero nta muriro murashyiramo ni ukuvuga ngo akazi karacyari kenshi akazi ni kenshi cyane ndumva ku bantu badukurikiye twamaze kubaheza inamba pastor afite inyubako afite urusengero kabisa rwiza urusengero rumeze neza kandi runini ruzaza rukorerwamo ibiterane ku bantu badukurikiye badufashije hari ikibazo pastor twaba tugize imana rwose kuko nabo ni umugisha kuri bo tuzadukurikiranwa n'abantu benshi kandi abantu benshi baragukunda kandi gukunda umuntu ntabwo ari amagambo gukunda umuntu ni ibikorwa ni amagambo y'ibikorwa abantu bose bazavuga ko bakunda pastor abantu bose pastor yari azasengera nabo yasengeye n'abatarasenga ariko abantu bose uzubasengera abantu bose bari ku isi yose umuntu wese ahantu ari yumva yashigikira icyo gikorwa tumuhaye ikaze ashigikira icyo gikorwa iyo nyubako hazaje nk'umuriro hazajemo amakaro njyewe ayanjye namaze kuyatanga make rwose twarashimye nayanjye narayatanze kandi ndacyakomeza ndacyakomeza Imana nisaba kungirira neza nzakomeza kugira ngo mbashigikire kuko ngomba kubashigikira nanjye Imana ikazampembera kuko nanjye aricyo nakoze umuntu wese abantu bazadukurikira benshi ni abari mu Rwanda abari Amerika abari za Canada za Australia abantu bari za Kenya abantu bose bari aho ngaho bagushigikire muri iyo nyubako ejo bundi tuzaba dushima Imana tuzaba tuhakorera ibitaramo bimeze neza kandi gahari haba kabiri gakomeye gusa nyine kaza kabura nyine umuriro ndetse n'ibyuma yego amabafure yego ibyo byose tukabibura ariko hari akabiri kameze neza tuzakore hamere neza ku buryo tuzaba dufata ibintu bimeze neza hari mu kabiri kandi ni igitaramo ngira ngo cy'ibyifuzo ni igitaramo cy'ibyifuzo ni ugusengera ruguru ako tuza tukita ngo ni akabiri k'imurenge ruguru yego niko tukita kuva tugeze aha twahise twumva nta kindi twakora turavuga ngo mu byo dukora ahangaha hagomba kuba kabiri ko gusengera ibyifuzo by'umurenge wacu yego ibyifuzo by'iwacu by'umurenge ko dushaka twumva Imana ishobora
gutanga amahoro mu gihugu abantu tugataha tukaza tugasubira iwacu ha ndumva abantu bose nokuri bashigikira ico gikorwa kandi tuzagaruka hano dushima imana abantu nibashigikira tuzagaruka hano tuzagaruka hano kuri kamera dushima imana yivye imana izaba yakoze ndabize neza kuko hari imana izakora pe kandi imana ishoboze buri wese gutekereza neza kugira ngo ashigikire uwo murimo wenda ikiganiro turi kugenda tugana ku musozo pastor nihe nama wagira abayumbi okay inama jewe nashobora kugira abayumbi jambo rya mbere abayumbe bategerezwa gusenga bagasenga bakongera bakubaha bakubaha uko bubaha no gupfukama bagasenga Imana bagaca bugufi nubundi kubaha barubaha ntabwo mvuga ngo ntibubaha ariko hari ikintu cyo guca bugufi bagaca bugufi kubera ko guca bugufi umuntu wese ushobora kumva ko akuruta ukabona kuko umuntu wese ari hejuru yawe ushobora kumwiyegereza kandi akagira inama ari buguhereza nje nkumva mu ruhande rw'abayumbe iyo niyo nama natanga kuko basenze bagasenga Imana ibintu byinshi bazagenda babisanga muri ya masengesho Imana izagenda ibaheza umurongo wo gusenga kuko uko niko ruguru twakoraga habe n'ubu twebwe niko dukora nuko niko dukora bace bugufi kandi bubahe gusenga bace bugufi bubahe buri muntu wese baze bumva ku muntu afite ijambo bareke kuko nasanze ikiyumbe cyane nkuko nabonye njenge zino nasanze abantu bari hejuru nk'umujubahiro abantu babishakira nko abantu bashaka nk'ukuba nk'ibyubahiro bakabishyira nko mu byubahiro ariko ikiyumbe cya ruguru twakoraga cyari ikiyumbe cyo guca bugufi abantu bakamanuka twataga niyo wabaga uzi ikintu uruvugishwa n'Imana ni ikintu cyabaga mu ibanga ni ikintu cyo mu ibanga kigakorerwa mu ibanga ariko si ikintu cyakorerwaga ku mugaragaro kuko twebwe uko niko bari baratureze abo twakoranye twagiye tuyobora ariko natwe tuyoborera mu batuyoboye ingoma izigenda yayigenda itsimburwa n'iyindi nuko niko twakoraga amen hanyuma pastor urumva mu bantu nkunze kumva ubwira abantu ngo ntibakaza bakunda gufata mikoro ni ukubera iyihe mpamvu z'ubuza uzukunda kuvuga abantu ntibakaza bakunda gufata mikoro ko wenda nko mu gitaramo nkunze kumva ubivuga ngo abantu ntibakaza bakunda kuma kurwanira mikoro bamakuvuga niyihe mpamvu z'ubivuga okay impamvu nwa mbivuga nuko iyo muba muri mu materaniro bariya abantu bose bari mu materaniro bose bavuga nta muntu utovuga mu materaniro ariko haba hariho gahunda haba hariho gahunda ukunda iteguye mbo burya gahunda witeguye ni unyuraho kugira ngo aguheze mikoro ariko ntuzi ufata mikoro wiyamurishije kubera kuko utabuze umwanya w'umuyobozi gahunda afitiye ujya mwanya ni ukuvuga ngo ujya mwanya uba upanze niyo mpamvu nzababwira ngo iyo birukira kuri mikoro kiba ari ikibazo cyo gutesha abantu batesha abantu porogaramu bihari ni ukuvuga ngo baba binjiriye muri wa wundi muyobozi ni ukuvuga ngo baba bagiye kuja mu bindi byabo kuko ujya muyobozi iwe abari ku mwanya baba bamutoye kugira ngo ayobore umwanya kandi abantu bose baba bari mu rusengero bose bogira ngo bafate mikorofone
nukuvuga ngo kaba kabaye akavuyo ni rusako niyo mpamvu zambwira abantu ntibafa abantu tibirukire kuri mikrofone eh kubera ko mikrofone izifatwa muri gahunda y'abahagarikizi bayiguheze cyangwa umwanya bakubwire ngo umwanya tubonetse unyugwe kuko niko gahunda ibimeze urakoze cyane pasa mu bantu mwasenganye mugakorana uwo murimo kuva ruguru abenshi baherere hehe baracahaba wabasuhuza nibande mwakoranye umurimo cyane bari ku mutima wawe okay nabasuhuza nabasuhuza ba pasteur Dilian Manyonga yego Manyonga aherereye aherereye Bujumbura yego uwo nguwo niwe data mu butumwa niwe so mu mwuka mu butumwa yego okay hari nabandi bamuze Kabunda Kabunda nabo ni nabashefu bacu nabo badusengesheje Imana bo ngabo kabisa rwose hari abantu mwakoranye umurimo wibuka ba Imana yahamagaye muri uyu muhamagaro wanyu nyine mwakoranye cyane cyane abahamagaye ni benshi ariko nk'abantu bari inshuti wenda batakiriho ndabibuka ndabibuka ba marehemu Diatoni Diatoni yarahamagaye Diatoni yagiye mu ijuru yakoreye Imana yakoreye Imana neza abo ngabo abo ngabo naba abo ngabo turabubaha tukanabakumbura hari abitwa babyanone abo ngabo barahamagawe n'Imana abo ngabo bari abantu bari baratuyoboye neza mu butumwa uzubakumbura uzamufushaka nawe kuzobasangayo nzanumva nzambakumbura nzambakumbura cyane pastor ni bande bacuranze ukunda nkunze kubona ukunda ibintu by'umukunga umukunga nawe urawukunda ndabizi ko ukunda ariko reka mbanze kubaza ikibazo cy'umukunga umukunga uri mukubona gute umukunga ni mwiza ariko nawo uzuba mwakavuyo nawo uri mukuba mwakavuyo ariko kandi umukunga ni mwiza ukaba mwakavuye abantu bakabyina ukabona noneho twebwe twagiye dutarama ruguru ruguru ntabwo twakunze gukoresha uno mukunga wa sente cyane ruguru twakoreshaga ingoma tukagira abavuzi b'ingoma beza b'umukunga mwiza okay hakabamo n'abantu bavuza amapendo yego bavuza amapendo habe nanje nari umuhanga ku ipendo ari umuhanga ari umuhanga ku ipendo hari aho wabivuze mu gitaramo noneho ni ukuvuga ngo umukunga w'ingoma uko wagendaga yego ni ukuvuga ngo abantu barafatwaga cyane yego kandi bagafatwa umwuka witonze ntabwo habagamwe akavuyo bazaga bafatwa bikurikiranye nuko baririmbye bakumva indirimbo ingoma ikavuga bakaririmba bahita bakagira hakabamo abinjirwamo n'imbaraga z'Imana bagafatwa okay ariko ubu ngubu umukunga uko nkubona bari mu gucuranga bacuranga sene abantu bose bakirukangira kubyina noneho muri kwa kubyina noneho nkatwe twataramye nka mbere noneho bikakuyobera ntumenye ko abo bantu bose bashobora kuba ari umwuka ubafashe rimwe na rimwe ugasanga abantu gusa nyine bibaye akavuyo naho niho umukunga uri mu kubera uri mu gushaka kugira akavuyo ariko ahandi umukunga bagaceza umuziki gusa ukabona bacejeje umuziki gusa ko barabyina n'ijana basa naho baneshejwe nuko babacuranga hanyuma bano baza basimba cyane baguruka bakazaguruka mu birere bano basimba mu birere niba ubibona gute bariya basimba mu birere bariya basimba mu birere ino ni iby'ubu nyine ariko abantu twe twabonaga basimba mu birere bazaga basimba yafatwa agasimba agaca ahantu umuntu utari mu mwuka atonyura hari abasimbaga ugasanga umuntu anyuze mu idirisha agasimba akaguruka mu kadirisha gatoya mukumva arasimbye ahantu atokongera kunyura yahoze umwuka
wahoze muri we yego nuko twe twabonaga basimba ariko nino barasimba nabyo ntacyo twabigayaho cyane kubera ko naho barasimba nyine ariko biza bishaka gutandukana nkatwe twabaye ico giko twabonaga twabonaga ico giye basimba bakurira kuri Paris Chantez kanisa umuntu akava hasa akaguruka kuri Paris Chantez kanisa ntakintafashe ibyo twe twarabibonye okay noneho ino ubu ngubu naho ino barasimba ariko ukabona ntabaye bagera muri ugo rugero noneho nyine tukavuga ati naho nyine ni ugusimba ntacyo twabinenga cyane ariko kandi ibyico gihe byari birenze byari byiza byari birenze cyane yego abacuranzi nari nkubajije bazacuranga ugafashwa cyane ni bande pastor bacuranzi bacuranga tugafashwa ni kumva umukunga neza urakwinje ni Dawudi Dawudi aracuranga Dawudi na Kofi urabemera ndabemera yego bazakubita umuziki ukumva baza bacuranga neza ukumva ratibutse iyo bacuranze neza mwahuye n'igitaramo cyahagarikiwe neza murumva mufashijwe turabasuhuje cyane n'abagabo b'Imana kabisa Kofi n'ubu ngubu ngire ngo ari mu ivuga butumwa Kigali baragiye na Dawudi ngira ngo na Dawudi niko numvise bavuga ngo nawe yaragiye yego barakenewe ba n'abantu bacuranga neza n'abavuga butumwa pastor hano muri ubu buzima tubayemo babugoye hari abantu bashobora kuba bazakwibuka bari ahantu hatandukanye bakaba baragukubise nk'akantu nyine kuri mobile money rimwe na rimwe ikubuzo tuba dukora arabafashwa hari abantu wasengeye bagafashwa hari abo twasengeye bagafashwa hakaba n'abandi gusa twumva nyine nabo banejejwe no kumva dusenga Imana tukagira ngo bakadufasha nyine bakaba bakohereza isukari yego ni uko nguko pastor ukunda hari amagambo akunda gufasha abantu benshi nza numva uzi ukunda kuvuga abantu benshi wenda ugiramo n'impano yo gusetsa abantu ushobora kuvugira n'impano yo gusetsa abantu hari amagambo uzi uvuga mu gitaramo menshi agafasha abantu menshi uzumva n'impano yo gusetsa abantu iri uyigira okay none biri ibyo bintu nta sinobimenya cyane kubera ko iyo ngeze mu gitaramo ntarama ntabwo mbyiyumvamo kuko buri saha mba mbifite ariko iyo ngeze mu gitaramo ntangiye gutarama sinza mbimenya nza numva gusa abantu bavuga ngo banezerewe ariko njewe abantu bakabimbwira ariko nje sinza mbimenya ntabwo zibimenya gusa nyine nza numva gusa iyo ngeze mu gitaramo nishimira igitaramo nkunda igitaramo kumva iyo ngeze mu gitaramo nkumva nkamererwa neza nkumva ndanezerewe noneho abantu bakavuga ariko ukambwira nabo ngo bafashijwe bakampatira ngo dutarame tuje gutarama ariko nuko ariko nyine mba mbisangaho ni ukuvuga ngo bizabiza bizabiza ariko mu buzima busanzwe iyo mpano ko ndabona ko yigira iyo mpano iyo nta handi niko iyo ngeze mu gitaramo nza numva cyane ariho abantu babivuga ariko iyo mbaye ntari mu gitaramo nta nubwo mvuga si cyane ntabwo aba ari cyane kubera ahantu gusa nyine nza numva noseka ni mu gitaramo ngumva niho nshoboye kumva merewe neza cyane yego urakoze cyane pastor turi kugana ku musozo w'ikiganiro hanyuma abantu bose badukurikiye aba bari ahantu hatandukanye ku migabane itandukanye n'ikiwo niriya jambo basezeramo ijambo basezeramo riri ku mutima wobabwira okay ijambo nabasezeramo ni ukubihanganisha mbabwira ko aho baherereye bakomeza abantu iyo babaye barahatandukanye bagenda bahura n'ibintu bitandukanye ariko kandi ni ukubihanganisha no gukomeza gusenga nibyo bintu twumva aricyo kintu nashobora kubifuriza no kubasezeramo no gukomeza gusenga Imana kandi Imana y'umuntu ikomeze ibarindiraho baba bari
ndumva aricyo kintu nabasezera urakoze cyane urifuza kuja hanze cyangwa urifuza gusubira ruguru pasi okay no kuja hanze byoza nagenda ariko umutima wanje ntabwo nzi kizaba ariko umutima wanje zanumva nkundi wacu uzamva ukundi wacu ndanumva nkundi wacu nzanumva nkundi wacu n'ubu na gahunda zihari nkuko njewe nzanumva nzanumva nshaka nzanumva iwacu nzanumva nkundi wacu byo hanze nabyo byaza wenda bigakubita nk'ubu ngubu ariko iwacu nzanumva hamba mu mutima cyane ibyo niko no hanze haje na kubu bikaba bikurikiranye n'ubuzima tuba turimo ku butatworoheye kwage nagenda ariko kandi ni wacu naho nzanumva naho umwanya ugeze sinakwitaho imfane ngo ko ntagiye hanze natashi wacu uvuze neza cyane nkunda kumvuririmba indirimbo z'igipfurero wasenganye n'abapfurero benshi zazi gufasha indirimbo z'igipfurero zazi mfasha kubera ko twarasenganye cyane hari indirimbo yigeze kuririmba nanje yarafashije birenze uvuga ngo kutagingagira iyo narayiririmbye irandirimbo ni nziza pasta irandirimbo ushaka uwo gatero warangiza ugasengera abantu badukurikiye ugasengera ibyifuzo hari abantu bafite ibyifuzo byinshi bibagoye hari abafite abagwayi hari ababuze akazi hari ababuze icyo bajya hari abahuye n'ibindi bibazo bitandukanye by'ubuzima mu gihe tuba twabazanye nk'abanyamasengesho ni byiza kuko byibuze mwobasengera abantu bose umuntu akizera kandi ikibazo kiba kigakemuka sinzi nimba ubyumva gute ni amahoro rwose umva nta mpamvu twabikora akaririmbo ubasha gukaririmba udafite sente pasta nakaririmba cyane nakaririmba ni ukuri ugatere nanjye ndagufasha gusa sinkazi ntabwo nkazi tubasezere mu isengesho umuntu wese aho arafashwe abari muri Amerika abari muri Australia abari muri Canada abari mu Minembwe abari Burundi ahantu hose ku isi yose badukurikiranye bafashwe kandi iki kiganiro kizabagirire umumaro hanyuma ukaririmba ugatere hanyuma ubasengere bizere Imana kandi Imana izakora ibitangaza kandi n'iyi nyubako ni ukuri iyi nyubako abantu bagira icyo bayitekerezaho ntago aricyo cyane twari tugendereye wenda ikiganiro gusa nakajemo ariko numvise ko hagize abantu babishyigikira nabyo byaba ari byiza cyane Imana ni ukuri iraza kubaheza umugisha reka wenda tuguheze umwanya kugira ngo dusengere abantu urakoze cyane pasta kandi nagushimiye cyane tuzagaruka mu kiganiro ariko tuzagaruka mu kiganiro ase pasta arahandi hari ubundi urakora ikiganiro ariko narashatse handi ibiganiro oya ntahandi ntahandi cyane nakoze ikiganiro mbese ntahandi bagusabye ibiganiro abantu baza babinsaba cyane ariko nyine umwanya ntabwo umwanya ububoneka asandi cyane n'ikindi gihe kimwe muri Kenya niho bigeze kandi kumbwira ngo tuganire ariko ntabwo twaganiriye umwanya muremure kubera ko nta mwanya twari dufite ubwo twari turi mu giterane yego ariko tuzakora n'igitaramo cyo ku musozi dufite umwanya ni amahoro abantu barabikunda biriya bitaramo n'ufatisha abayumva uzambwire dukore igitaramo cyo ku musozi gifite amaherekezo yose n'ijuru ni amahoro igihe twabonye umwanya yego ngaye dusengere ako karirimbo nimba wumva amavuta yako ni ukuri ugacisheho hari abantu benshi bambwiye ngo baragakunda nimara udusengere Imana usengere nino cano yanje nayo amahoro rwose asante kihugo kino cyatulibuza cyaduhakala ngengingwe bwenene bengecyabula losumutula igulu lyo bugale bulimwa
Wenge chabula losumutula kigululio ugale bulimo Ndao andi atalima Yesu ndao andi tibitiro lire umutula keragwa mala kubona bandu bali mugenda numujengero mwingi mu mutima kubona bandu bali mugenda numujengero mwingi mu mutima Ndao andi atalima Yesu ndao andi tibitiro lire umutula keragwa mala kubona bandu bali mugenda numujengero mwingi mu mutima kutagingagira gasiga byoshi byongalyanisa Yesu umwamu katugolola tayohobe masuga bandu siga byoshi byoli mukola biri byacyanya kininini tangiza nyehe niri musore kandi ngasoma masomo mingi Kalimbikani kulamba mwisha kugila ngoni longolu shagwa ea. Kalimbikani kulamba mwisha kugila ngoni longolu shagwa ea. Kutaginga gira gasiga vyoshi vyongalia nisa Yesu. Umuamu katugulula tayohobe masuga bandu siga vyoshi vyoli mukola. Biri byacyanya kininini Uwiteka Imana ikomeye ugize neza cyane kubera ko watuzukijeho iki gitondo cy'uyu munsi tukaba tugejeje muri ano masaha ni ku bushake bwawe ni wowe wabikeneye na amaboko yawe n'imbaraga zawe tunejejwe n'iki cicaro twakoze na mwene data kubwo kuganira amagambo asa n'aya twaganiriye data ndagushimiye kuko watanze uyu mwanya ubundi data hari abakurikiranye iki kiganiro twaganiriye abo bose tubasabiye imbaraga z'Imana kurindwa n'Imana aho bari baherereye ahatandukanye mana buri muntu abari mu bitandukanye abari muri byinshi bimugoye cyangwa se bimuremerereye ariko ndaguhamagarira kugira ngo mana ubane nabo kandi ubagirire neza ubarwanirire intambara zose bagenda bahura nazo kubera kuko ari wewe murwanyi uzutsinda intambara kandi tubasabiye umugisha w'Imana abantu ahantu hose baherereye ubarwanirire kubera ko ari wewe mana ari na wewe munyamaboko abafite ibibazo bitandukanye tutoshobora kuvuga hano ngo tubimenye ariko wewe uri Imana urabiruzi kandi ijisho ryawe riracuragana rikabonera isi rimwe mu biganza byawe data ndagushimiye kuko tubasengeye abari ahatandukanye barindwe na kandi bahabwe imbaraga nawe muri gahunda zose barimo ubashe kuzirongora data ndagushimiye kuko ibyo tugusabye ubikoze ku bw'izina rya Kristo Imana idukunda amen amen urakoze cyane pastor Imana iguhe umugisha twagushimiye cyane ndiyo ugira icyumweru cyiza weekend nziza okay tukwifurije umugisha mu rugo rwawe no mu bana bawe no mu byawe byose sante urakoze cyane okay namwe Imana ibahe umugisha amen